rwose niba ari na fomu niba hari n'umuyobozi wabo twumva nabajyane gufominga handi hantu hatari hano hano byarenze igipimo urakoze cyane ngaho rwose reba bakubisa abayobozi barabazengereje aha nawa mwakuba kwirukanwa kwabo muri isoko mwabyakiriye mute kwese ngiye byanshimishije cyane kuko nta no betashimisha mu isoko ngiye numva nakoye no kumubona mu isoko kubera amahane agira mu isoko ngiye numva kabisa amahane agira matakwa no kumubonamo nige naba nta narimo ako nkuba tarimo kuko kabanga yigize intakorora mu isoko numva kariwe kabaguri yoboye yumva kariwe kabaga nta mbese sinzi ukuntu yigize kabanga mu isoko bome na muri umuntu awe kandi karengane twahuye nako kubera yuko mwaje mu isoko muraza nkitangaza makuru muratubaza tubwira ibintu bimwe bitagenda naho tubangamiwe ariko mukimara kugenda bamwe mu batanze makuru harimo ngewe ndetse na mugenzi wanje kuko harimo umwe muri mwe yambuwe ikibanza amaze kwambuka ikibanza mbo bibaho ngaho ariko ntibyarekeye aho ngaho byarakomeje nyuma bacishamo mikoro mu isoko bavuga yuko njewe na bagenzi banje batanze amakuru kuri BTM ngo twirukanwe mu isoko kandi tukirukanwa nta ntego mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 29 z'ukwa gatandatu nibwo Bukuru Jean Pierre uvuga ko asanzwe akorera mu isoko rya Ejo Heza Market ryubakiwe bahoze bakora ubucuruzi bwo mu muhanda yagejeje icyo yita karengane kuri BTN ahavuga ko muri rino soko bamwirukanyemo n'umuvandimwe we ngahani niba muziza ko yavuganye n'itangazamakuru ku bitagenda muri iri soko ubwo mikoro azengurutsemo mu isoko hose bagenda batwangisha abaturage ndetse banabwira abantu bose ko uwo babona bamwamaganira kuri ibyo tukabona ari akarengane cyane kuko twumva niba twaratanze amakuru y'ibitagenda mu isoko atari impamvu yo kuba twakwirukanwa mu isoko dore ko nta n'umuntu numva muri iki gihugu wirukanwa mu isoko cyangwa se yakwirukanwa mu kagari kubera yuko hari icyafite yaregwa ribi ikamukurikirana nicyo ribi iberaho ariko ndumva ko nta muntu wirukanwa muri karitsiye atuyemo cyangwa mu isoko ahahiramo cyangwa acururizamo ibyo muri make ibyo nkumva ari akarengane kadukorewe niko karengane twahuye nako muri make kuba umuturage yagaragaza ibitagenda mu bice runaka cyangwa ahakorera agatotezwa ntago ari bishya mu itangazamakuru ari nacyo cyatumye duhaguruka tujya aho rino soko riherereye mu gasantere ka Nyabugogo mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge tukigera muri rino soko twabanje kuganira n'abakorera muri iri soko kugira ngo batubwire imibanire yabo na Bukuru Jean Pierre ndetse no kuba birukanwe muri rino soko we n'umuvandimwe we icyaba cyabiteye ku ruhande rw'abakorana umunsi ku wundi na Bukuru Jean Pierre n'umuvandimwe we ntibatinya kuvuga ko muri rino soko nta bibanza bafitemo ngahubwo bakora nk'abashabitsi ndetse bakanavuga ko kuba birukanwe muri rino soko ari igisubizo kuri bo ngo kubera yuko babahozaga ku nkeke bababwira ko ngo ari mfomo bakorana n'inzego z'umutekano bakababuza amahwemo ngo n'ubuyobozi bw'isoko bwagira icyo buvuga bakabatuka ndetse ngo abandi bagakubitwa nuko baduha umutekano n'abandi baba bafite bazagira imyitwarire nk'iyo ngiyo nabo nabo bakajya bakurwa mu isoko nk'uko baciye abo bantu bakava mu isoko koko niba umuntu bamubwira kwambara agapfukamunwa akaba atabishaka ahubwo n'abari mu kazi akababuza kugakora ari twebwe nta nyungu twagira n'umushoramari ku rwe ruhande ntacyo byabimumariye ahubwo yaba yorora nk'ibirara hano mu isoko byari bikomeye ahubwo iyo uhaba ukirebera amakuru n'ukuntu bakubitaga abayobozi ahangaha twe twarirutse aza akiyitirira imari nk'ubu ngubu ashobora kuvana umukiriya hanze akazana ngo mfite inkweto yaza akayimugurisha akarenza ahaye ariko aho kugira abapyesi baduteza ibibazo twabihorera naho abafite imyitwarire nk'iyo nibasaba imbabazi bihane ariko ibyarenze igipimo bari abantu bazica abantu bavuze ko nibagaruka hano bazica abantu ngo ni foma umuntu w'amanyamahane utera ubwoba kuko ngiye ndahagarara akanshanga no kwiseta mpagaze agashaka no kunkubita avuga ngo azamena uruguma hari abantu bose bareba kubera ko isoko ryose rigize irye buri munsi abantu bose bashaka kuhakubita ku bijyanye n'ibyo yatangaje ko ngo babirukanye mu isoko kuko bavuganye n'itangazamakuru
ni ibinyoma arabeshya na byose byose ndi kubeshya nuko era mahana agira mu isoko burigere yigize kaganga urumva buru bese yigize kaganga none se abandi basuka icyo batabirukana nuko iki nuko agira amahane mu isoko yigize kaganga buri mu isoko ngo nuko sinzi yo cyigiza ahubwo mu isoko sinzi impamvu ahantu hose aragira ngo arankumera urugoma buri gihe yange yacagaho hariya ngaramera urugoma nice kandi ku isoko yange kwirukanwa kwaba muri isoko mwabyakiriye mute kwese ngiye byanshimishije cyane kuko nta nobe tashimisha mu isoko ngiye numva nakoreye kumubona mu isoko kubera amahane agira mu isoko ngiye numva kabisa amahane agira matakora no kumubonamo nige naba ntanarimo ako nkubatarimo kuko kabanga yigize intakorora mu isoko ngumva kariwe kabaguri yoboye yumva kariwe kabaga nta mbese sinzi ukuntu yigize kabanga mu isoko bome na muri umuntu awe kandi mu isoko yose yumva kariwe urishoboye nta muntu wavuga mu isoko mbese ngiye numva kabanga atarakoya gusubiramo kuko najya barashomba cyane. Aba bacuruzi bakomeza bavuga ko basaba ko inzego zitandukanye z'ubuyobozi zakagombye gukurikirana aba basore Bukuru Jean Pierre ndetse n'umuvandimwe we ngo kugira ngo hamenyekane abo bakorera nyirizina bahora babakangisha rwose niba ari na fomu niba hari n'umuyobozi wabo twumva nabajyane gufominga ahandi hantu hatari hano hano byarenze igipimo urakoze cyane ngaho rwose reba bakubise abayobozi barabazengereje aha nawa mwakuba ibi kandi byatumye twegera ubuyobozi bw'iri soko tuganira na Mukandahira Alphonsine aho yatugaragarije amabaruwa yashyikirije inzego zitandukanye birukana mu isoko burundu Bukuru Jean Pierre n'umuvandimwe we ngo bitewe n'imyitwarire itari myiza yakunze kubaranga mu bihe bitandukanye. Icyo kintu bavuga cy'uko batanze amakuru bakabakubita ntabwo ari cyo, ayo makuru si nayo. Ikibazo cyabayeho ni uko abo bantu ari ba bantu dufite ni impanga ebyiri, umwe yitwa Butoyi Jean Claude undi akitwa Bukuru Jean Pierre. Umwe niwe ufite ikibanza ari we Bukuru, undi nta kibanza afite, ni umuntu w'umukesi. Icyo rero icyabaye intandaro y'ikibazo mubona wenda basa nk'abavuga ngo batanze amakuru, umwe muri bo ari we Bukuru yabanje ashyamirana n'abavolontaire. Mu gushyamirana nabo aramubwira ati tangamo distance wambara agapfukamunwa. Ho kugira ngo abyumve bibinduru bibi kibazo arashwana, bigera naho ashwana na sekirite ari we Michel ubakuriye, amwita ikigoryi, amwita ko ari imbwa, ibyo ari ukwirirwa avuga gusa. Ibyo bivaho kuri Bukuru Butoyi nawe aza agirana ikibazo na sekirite kuri uwo munsi avuga amubwira ngo niyambare agapfukamunwa atange metero. Aramubwira ati we ntushinzwe, ntago nta ahantu uwo nagera we ntiwahagera. Amakuru bafite nuko bafite umuntu bakorera bita Kanyabugabo Kanyamihigo, babirirwa bagukangisha abantu yuko bafite icyo bashoboye, bafite aho bagera. Umuntu ntabwo twe tumuzi, kuko niwe dukangisha aratubwira ngo mwebwe nta burenganzira mufite bwo kuba mwampana. Niba umuntu aba bantu twagiye tubana igihe kirekire tubagira inama, niba abantu bafite imyumvikanire mibi n'abacuruzi, urigerera mu isoko hazabaho n'iperereza niba ari n'ikibazo gisa nk'ikizagera hejuru, kuko ni wa muntu n'ababyesi nta kibanza bafite. Umwe aragenda agafata urukweto rw'umuntu akamubwira ati niba utamcyetesheje igihumbi biraba intambara. Byagera mu buyobozi bw'isoko bikaba ikibazo. Njye ubwanjye yansanze mu isoko aranuka, ndi amabyi, ndi igicucu n'abantu bari bahari. Nanga gusubizanya nawe kuko nabonaga biri ubukibazo, mujyana muri gare baratubwira station ya polisi ya gare, batubwira abo bantu mufite uburenganzira bwanyu mu isoko bwo kuba twabasohora. Abantu rero twarabasohoye bashaka kurwana na sekirite, turabwira ati byiza nimusohoke niba twababangamiye mugende muturege. Ubwo bivugiye yuko bagiye kuzanshimuta, n'ubu njye nanishinganishije bazandigitisha, sinzi aho bazanjyana n'abo bantu bakorana nabo. Ikibazo cyacu twamaze kukigeza ku murenge no mu karere bagikurikirane, kuko abo bantu twabahagaritse dufite uburenganzira bwo kuba twabahagarika. Iyo umuntu akoze ikosa hano turamwegera, si ubwa mbere si ubwa kabiri, bari abantu tubigisha, ariko bisa nk'aho bafite izindi mbaraga bishingikirije hejuru bavuga ko zizanabagarura no mu isoko kuri iyo myitwarire yabo mibi. N'uwo Bukuru uza nk'aho avuga ngo afite ikibanza, ni umuntu uba uhahagaze, nta mari afite, nta kintu na kimwe twigeze dufatira, kandi ikirego cyacu kiri na Ragarete barakizi, n'ubuyobozi bwose burakizi, n'ubuyobozi bwa Gitega burakizi, kuko twabandikiye mfite na reception yabo. Mu gihe Bukuru Jean Pierre avuga ko hari ikirego yagejeje ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB ari butaka ko yakubiswe,
Mukandahiro anagaragaza ibarwa yo kwishinganisha ngo kubera yuko bukuru ndetse n'umuvandimwe we batahwemye kumutuka no kumubwira ko ngo bazamura igisa akaburirwa irengero, akabavuga ko nawe ahangayikishijwe n'umutekano. Twavuganye n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge budutangariza ko kino kibazo bakizi batangiye no kugikurikirana ngo kugira ngo hamenyekane icyaba kihishe inyuma y'uyu uvuga karenganywa n'ubuyobozi bw'iri soko, mu gihe abacuruzi bo bavuga ko ibingibi byo kuba birukanye bukuru ndetse n'umuvandimwe we babibona nk'igisubizo kibazi. BTN TV mu isoko ryubakiwe bahoze bakora ubucuruzi bwo mu muhanda rya Nyabugogo. Ndindahiro Valensi Papi.